Ubwo nari ndimo ntembera nahuye n'aka kantu, ndavuga nti muri za nzira zacu twatangiye ko kubagezaho ibintu bicaracara ku mbuga zitandukanye, reka tukageze ku bakunzi bo ku Mumba Official. Ni amagambo y'ubwenge, ni amagambo y'ubuhanga, ni amagambo yakwiye kuba afasha buri umwe umwe kugira ngo hakomeze impinduka mu mibereho ye, mu bitekerezo bye, mu iterambere rye. Kari mu ndimi z'amahanga, mu rurimi rw'Icyongereza, ariko ndagerageza kubigarura mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Kavuga ngo iki rero? Karavuga ngo: "A mistake that makes you humble is better than an achievement that make you arrogant." Ikosa iryo ari ryo ryose rituma umuntu yumva ameze neza cyangwa se abohotse riruta cyane ibikorwa wagezeho ariko bigatuma uba umwirasi, umwiyemezi, cyangwa se undi muntu wese bose, sinzi ukuntu nabyita, arrogant, umwiyemezi, mwirasi n'ibindi byinshi cyane. Ikosa rituma umuntu yumva abohotse cyangwa se nyuma y'ikosa akabohoka yiruta cyane ibintu wagezeho ariko ukaba umwishongozi, arrogant, umwishongozi, umwiyemezi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hari igihe umuntu agera ku bintu ugasanga mu kubigeraho nk'aho yabigezeho ngo abane neza n'abantu, yumve ko ari igikorwa cyiza yagezeho, ahubwo akumva ko ari igikorwa akwiye kwiratana, kwiyemera, kwishongora, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo bintu rero wagezeho kugira ngo ujye kwishongora, ugere kwiyemera, ni ibintu ntabwo biri munsi cyane y'amakosa umuntu yakoze, ariko nyuma yaho nyine akumva ko agomba kubohoka, akabana n'abantu, akumva ko yakosheje, bise ngo ni humble. Humble ni umuntu mwiza. Nta muntu utagira amakosa, n'abantu beza bagira amakosa, ariko nyuma y'ikosa witwara gute? Ubaho gute? Ubanira gute abantu? Ese ujya wibuka kujya kureba wa muntu wakoreye ikosa ngo umusabe imbabazi, umwereke ko mu byabaye byose rwose atari bwo buzima bwawe, atari yo ntumbero yawe, atari cyo cyerekezo cyawe? Ariko rimwe na rimwe ugasanga umuntu yageze ku bintu, ahubwo bimubereye intandaro yo kwitwara nabi, yo kwishongora, yo kwiyemera, yo gusuzugura abantu. Hari umubyeyi twari turi kumwe ejo bundi, arangije ampa urugero rukomeye cyane, ukuntu umuntu nyine yari afite amamiliyari, yari afite miliyari kuri konti, hatabarimo imitungo ye, hatabarimo ubutunzi bwe, amamodoka, y'amashyamba, ibiki, afite miliyari y'amafaranga kuri konti afunze, ariho ari liquide. Ariko haje kuyobora nyine muri icyo gihe aho mu byano yari atuye, haje kuyobora umuyobozi mushya w'akagari. Aje kuhayobora rero, uwo mugabo nyine n'ubushongore n'ubukaka n'amafaranga ye atangira gusuzugura uwo mujene wari uje kuhayobora, ariko aka kana kaba kavuga kagira gute? Kenshi na kenshi ndagira nkwereke ko yitwazaga amafaranga afite. Rero ku bw'amahirwe haza kunyura umukozi wo ku karere, ntabwo navuga akarere ako ariko, ahanyuze biramubabaza cyane, aranaparika. Yewe nyine abona abantu bose bumiwe, abajije yumva ni umubosi urimo usuzugura, yegura agakoni nubwo bidakwiye, genda asa nk'umuntu ukamukubise nyine, agakubita nyine uwo mu bosi wiyemeraga ufite miliyari kuri konte. Aramubwira ati: "Ariko basi wenda mu bukire bwawe ntunamenye ko byibuze uyu ari umuyobozi wawe?" Yes. Wenda isomo rihari si uko yakubiswe, isomo rihari ni mu bushobozi afite, mu mafaranga yagezeho, mu bintu byose yagezeho, ntabwo bimuha uburenganzira bwo gusuzugura umuyobozi cyangwa se gusuzugura uwo ari we wese. Hari igihe achievement yawe ituma umuntu aba arrogant cyangwa se umwishongozi, umwiyemezi, ariko ugasanga umuntu mu makosa yakoze niho hagaragariye ubwiza bwe, niho hagaragariye gutera intambwe kwe. Rero ni isomo rikomeye cyane, ni isomo buri umwe ashaka kumva, kumva riroroshye ariko rirakomeye. A mistake that makes you humble. is better than an achievement that makes you arrogant. Hasta la vista. Dushimire abakanze subscribe, like, comment, share. Dushimire udahwema kudukurikira ku mbuga zacu zitandukanye, Facebook, Instagram, ndetse ukabona akanze subscribe, ukabona akanze like, comment, share, ukaba akanze no kuri ka kantu kameze nk'inzogera kugira ngo nitwa-uploadinga ikiganiro cyacu ujye uhita ubona ko tugishyizeho, udukurikirane. Hasta la vista.